umutekano ngere ngo ikaze mukunzi wa Davis Entertainment nkubwira ngo komeza ugire ibihe byiza aho waberereye hose haba mu Rwanda cyangwa se ehanze yarwo turagatsa namakuru yacu namakuru y'imyidagaduro tugenda tubagezaho buruko bukeye no kubwije mu makuru y'umunsi rero ka tuyahere ku irengero ry'indirimbo ya The Ben na Bruce Melody mu minsi ishize rero ubwo yarari muri Kenya Bruce Melody yavuze ko hari indirimbo yaba yarakoranye na The Ben ariko bikarangira idasohotse ngo kuko itari yakarangiye mu gushaka kumenya rero ukuri kuby'iyi ndirimbo itangazamakuru ryagerageje kwegera Madebeats wari wakoze iyi ndirimbo avimuzi uko byagenze uyu musore rero usigaye wibera mu Bwongereza ari naho nyine akorera akazi ko gutunganya indirimbo z'abahanzi batandukanye yibuka ikorwa ry'indirimbo nk'iryabaye jo hashize ati yo ndirimbo bashatse kuyikorana ngariko ntabwo yarangiye hari muri 2017 ubwo The Ben yari mu Rwanda agahamagara Bruce Melody ngo bakorane indirimbo undi rero yahisaza ariko yatashye itarangiye ndetse ntiyanakorwa Madebeats rero yavuze ko mu gihe Bruce Melody yarageze kuri studio yasanze The Ben ari gukina PlayStation na Zizu Alupacino ati Bruce Melody rero akimara kuhagera baraganiriye hanyuma aza muri studio dutangira gukora indirimbo The Ben na Zizu Alupacino rero bari gukina turabahamagara ngo baze bumve ntibakunda ibyo twakoze mbere bisubirira kwikinira uyu musore rero yavuze ko nyuma yuko umushinga wa mbere bari batangiye utashimwe na The Ben we na Bruce Melody batangiye undi mushinga wa kabiri mu gihe rero uyu mushinga wa kabiri wari ugeze hagati Bruce Melody yaje kubaza impamvu The Ben adashaka kuza ngo bafatanye gukora abifata nk'agasuzuguro na wari ivumbura abivamo ati icyo gihe rero Bruce Melody yarababaye cyane arasohoka abwira The Ben ko bazaba bakorana ngo kuko yumva ananiwe ni naho rero umushinga warangiriye iri rero niryo rengero ry'indirimbo The Ben yigeze gushaka gukorana na Bruce Melody ariko bikarangira iyi ndirimbo idakozwe reka amakuru yacu tuyakomereze kuri inkuru ivuga ko Urban Boyz yaba basore batatu yaba igiye kongera kubaho Urban Boyz rero benshi bemeza ko ari ryo tsinda ry'ibihe byose ryabaye mu Rwanda ryaba rero ngo rigiye kongera gutanga ibyishimo binyuze mu bihangano byaryo bite rero by'indirimbo bivuga ko iri hafi gushyirwa hanze n'iri tsinda imyaka rero imaze kugera kuri 7 itsinda rya Urban Boyz ribarizwamo Safi Madiba Nizo Okabos na Humble Jizzo rikoze ibyo benshi bise gutandukana nubwo ryasigayemo babiri gusa ariko nabo babiri bakaba batari bagikora nyuma yo gutandukana rero kwa batatu Safi Madiba yakomeje urugendo rwe rwa muzika ndetse na Urban Boyz ya Nizo Okabos na Humble Jizzo nayo ikomeza gukora imiziki icyo kora ku mpande zombi nta wavuga ko byagenze neza kuko Safi Madiba yageze hasa n'ucitse intege ndetse n'iritsinda ritangira kugorwa nyine no kuba abari barizwagamo bategeranye ngo kuko Humble Jizzo atarakibarizwa mu Rwanda mu gihe Nizo ariho atuye ngo bagerageje ro kwishakamo ibisubizo uko bashoboye ariko bikomeza kugorana kugeza ubwo batangiye nyine kumara igihe kinini badashyira hanze indirimbo cyane ko baheruka iyo bahuriyemo muri 2019 yitwa Golo bakoranye na Gihozo Pacifique icyokora kuva Safi Madiba yakwerekeza muri Canada Humble Jizzo n'umugore we bakaba batuye muri Amerika bakomeje kugaragaza ibimenyetso uko nubwo batakiri itsinda bongeye kuzuzura umubano ndetse bikaba binashoboka ko bakongera guhurira mu bikorwa bya muzika kuva mu mwaka rero ushize hari inkuru zatangiye kuvugwa ko aba bombi baba bari mu biganiro byo gusubirana bakongera gukora nk'itsinda ku itariki ya 20 Mata 2022 nibwo Humble Jizzo abinyujije ku rubuga rwe rwa Instagram yagize ati ni iki gishobora gutuma ashwana n'umuntu w'inshuti mwakoranye cyangwa se mwakoranye ati mwabanye cyangwa muvukana mukareka kuzongera kubonana ngo cyangwa akuvugana buri wese rero ukuri nuko abyumva cyangwa se abibona bimwe bita ngo ukuri nuko anyira ubwite ubu butumwa rero yabaherekeresheje ifoto ya batatu Humble Jizzo Safi na Nizo iyo foto rero yazamuye amaranga mutima ya benshi bagaragaje ko bifuza ko aba bahanzi basubirana nubwo nta kizere biri gutanga Humble Jizzo rero ajya aciye amarenga ko
igihe cyari cyo cyose Urban Boyz zasubirana mu mwaka ushize rero nibwo humvikanye inkuru ko Urban Boyz yaba igiye gusubirana ni inkuru yo yasamiwe hejuru ivuye kuri Nizoka Boss umwe mu bahoze bagize iritsinda rya batatu ndetse anakomezanya n'irya babiri icyo kora rero ntibyateye kabiri kuko ku itariki ya 11 ukuboza 2023 nibikora Safi uzwi nka Safi Madiba yahakaniye itangazamakuru ko ayo makuru atari yo ndetse avuga ko bitazabaho nubwo yavuze ko kuba inshuti bishoboka cyane ko nubundi babanye nk'abavandimwe inkuru za Urban Boyz rero zongeye kubyuka muri uyu mwaka ubwo Humble Jizzo yatangazaga ko hari indirimbo nshya yitwa Ifi igiye kujya hanze iyo urebye rero mu iteguzwa ry'iyi ndirimbo ubona ko ari Humble Jizzo urimo kwishyiramo imbaraga cyane kurusha Nizoka Boss basanzwe babana muri retsinda rya Urban Boyz uyo rero uraranganyije amaso mu bitekerezo bikurikizwa iyi ndirimbo Ifi Humble Jizzo arimo guteguza ubona ko abanyarwanda banyotewe no kubona iritsinda rikorana indirimbo nubwo yaba imwe ibi rero byatangiye mu byumweru bitatu ubwo Humble Jizzo abinyujije kuri Instagram yashyiragaho ubutumwa buvuga ko indirimbo igiye kuza igeze ku kigero cya 50 kwijana mu batanze rero ibitekerezo barimo Nizoka Boss nawe wagaragaje ko anyotewe n'iyi ndirimbo mu bandi rero kandi batanze ibitekerezo biganjemo abibutsa ritsinda ko barikumbuye ndetse batigeze barivaho nubwo benshi barishinja kubasiga ariko amakuru yacu rero tuyakomereze kuri iyi nkuru ya Christopher aho rero uyu Christopher yatangaje ko agiye gushyira hanze indi album nyuma y'imyaka 10 atagaragara mu bikorwa by'umuziki uyu Christopher Muneza rero witegura kujya gutaramira muri Canada yatangaje ko mu bihe bya vuba agiye gushyira hanze indirimbo anakomoza kuri album ari gutunganya izajya hanze muri iyi mpeshyi mu kiganiro n'itangazamakuru rero Christopher agaruka kuri gahunda ari gutegura muri iyi minsi yagize ati mfitero indirimbo nitegura gusohora muri Gicurasi nzashyira hanze ati indirimbo nzashyira hanze kandi izaba iri guteguza album igiye kujya hanze avuga kandi ko rero yitegura neza kujya gutaramira abakunzi be muri Canada mu ruhererekane rw'ibitaramo azakorera muri iki gihugu mu mijyi igiye itandukanye ashimangira ko rero umwaka w'2024 ari uw'ibikorwa byinshi kandi biremereye kandi bizaryohera abakunzi b'umuziki nyarwanda umwaka rero w'2023 ku ruhande rwa Christopher ukaba wari umwaka umeze neza aho yakoreye ibitaramo bitandukanye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yanagize rero umwanya wo gusura no kuganira na bagenzi be batari bake baba muri Amerika nka Princess Priscilla TMC Sharina Nina n'abandi uyu Christopher rero yaherukaga gushyira hanze album mu mwaka wa 2014 hari kuwa 15 Gashyantare icyo gihe rero yarakibarizwa muri Kina Music mu birori byabereye muri Serena Hotel reka amakuru yacu twihuse cyane tuyakomereze kuri iyi nkuru ivuga ko Rihanna yavugishije abatari bake nyuma yo kugera mu gihugu cy'Ubuhinde uyu muhanzi kazi Rihanna rero waririmbye mu birori by'ubukwe bw'umwana w'umuherwe mu Buhinde uburyo yagiye yambaye byavugishije abatari bake uyu muhanzi kazi Rihanna rero yatunguye benshi hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga nyuma yo kugaragara mu Buhinde yambaye ipantaro irekuye yanakenyeye n'igitambaro ni imyambarire rero yavugishije benshi amafoto yafashwe arimo kuganira n'umuherwe Mukeshi Ambani ku bijyanye no kuba yamuririmbira mu birori by'ubukwe bw'umuhungu we Ananti Ambani benshi babifashe nko kuba Rihanna amaze gutwarwa n'ubuzima bwo kuba umugore ndetse no kuba umubyeyi ku buryo rero atakiri ngo wa Rihanna wahoze ari rutwitsi ku mbuga nkoranyambaga tugarutse rero ku by'ibirori yari yagiyemo ibitangazamakuru byo muri iki gihugu bitangaza ko Rihanna yaba yarahembwe akayabo kubera kuko ngo yahawe miliyoni 6 z'amadolari ngo ni ukuvuga ngo arenga miliyari 6 mu mafaranga y'u Rwanda uyu mukire rero watumiye nawe akomeje kuba ikimenya bose kuko bitari ubwa mbere atumira abahanzi bakomeye kugira ngo baririmbe mu birori by'ubukwe bw'abana be ngo kuko muri 2018 yishyuye akayabo umuhanzi Beyonce
ngo aririmbe mu bukwe bw'umukobwa we Isha Ambani. Reka makuru yacu rero tuyahinira angaha, nkwibutsa ko amakuru yacu arakagaruka ibanga ntarindi no gukora subscribe kuri Davis Entertainment kugira ngo utazajya ucinga cikanwa n'amakuru y'imyidagaduro tugenda tukugezaho buruko bukeye nuko bwije. Ciao ciao.